Arahetse madamu, urabona ntivirikinduraga koko ewana. Urayiguze? Nikojeje hariya ku gasoko, ndavuga ati reka nyigure. Ndi kubona hari agakoko keza. Nayizanye. Urayiguze? None mvuye kuyitoragura, abagore mugiraga imikino ye. Ha. Ntuzi, uri kubona inkoko barazitoragura. Utanze angahe? Nzi ko atari amafaranga. Urashya mugabanya amahane. None uri kugira ngo areka muganga ubundi yadutegetse kujya turajya amagi, none wari kuvuga ayandi mafaranga ndayakura he? Nakoze muri yayandi nyine kujya guhahisha. Eh, none inkoko tujya turayitekaho ibaburi baba tuteke dupfure baba. Sindi uzagerageza. Amagi turajyana. Nyumvire, uzategereza igihe izatangira gutera nawe. Turi kuburara. Sisi hasigaye udufaranga dukeye uri gushwana, inkoko imeze gute? Cyane, inkoko nziza pe. Iyo kujya uratera amagi yo ukajya urajya. Buriya tujya turajya ngaha igihe yatemeye. Iyi nkoko ni nziza, itera kabiri ku munsi. Kabiri? Kabiri ku munsi. Ane yose ane ku munsi. Buriya abagore muvugaga ibintu bihabaye. Yagira ajya atatu ugera rimwe. Ngo? Agenda ajya atatu ugera rimwe. Mbese wavuye kuyishaka? Uyu si umugore. Va. Nanjye ujya byinshi. Oya, nabirenze, tujya turagabanya tunganye. Buriya iyi Kariya nkoko gakoni keza. nyiguze nyikunze ewa na naho izajya, yewe meza hari hose tuzajya turajyana. Tuyite n'izina. Ikizina? None mbese nta mwana dufite? Ibyo byose ni ibyayo nyine byahano. Ni izina ry'Imana pe, njye ntabwo ibintu nabivamo pe, inzara ntabwo yanyica. Ikintu cyose cyo ndabona ndaciba, ndaciba izina ry'Imana. Kandi iyo mvuze izina ry'Imana mba mvuze izina ry'Imana ndaga. Oh my God. Aki ya Mungu, nta kintu cyo ndanyuraho, cyane cyane turi ku munsi w'isoko, nta tungo ryo ndanyuraho. N'urugo rwabaho rutagira ihene cyangwa ingwavu cyangwa inkoko. Leta rero yadushishikarije kujya turora udutungo tugufi mu rugo. Kari gakenewe nubwo nari ndi gutaha amahane, ariko nari ngashaka. Zubaka akarima k'utuboga. K'igikoni. Karahari, ikintu nari Na kakandi banika amasahani, sindi kubona tugafite. Ikintu cyari gisigaye ni ukugura inkoko asigaye. Ariko tukagira n'amazu. Yewe ndi kubyigaho nayigiye kuza. Turanywa amata, tekesha n'amata akawunga. Biri kureba neza shana, nawe uzajya urayireba uvuga ati Niwe mwana wanjye. None se we mwana ubwira? Ubona ubonye agakoko keza. Kaba bantu nibaza. Irandangije, ndagenda ndayibona, ndavuga ati iyi si. Urayishyura kuri ayo mafaranga nyine, urayishyura. Mana, bano bantu None se wowe wari wogenda? Rero uzane inkoko, nta kindi. Natangira ngende. Nawe yabuze umugabo muzima no kugenda agatana n'akana. Batareba desa. Ibiceri desa? Igi banja desa, ndavuga ati nanjye ndabizi nuko nabandi. Ngombwa na kariya gakoko ni keza. Nabandi iki? Ngo pe keza pe. Igomba no gukomera abana, igomba kubyara abana. Kandi beza bagaragara mu mwaka bakanganga nyina. Sha inkoko buriya mu minsi mikuru Abantu ni bazima, aba bantu ni bazima, abantu ni Ujya kuri Noheli hazagera tukajya agakoko kana, agakoko keza pe, karabyibushe yewe data. Mukomereyemo. Aho imana mbashe ndi bazayibe. Oya, ntabwo wayiwe. Nayo mbashe ndi bazayibe. N'abayiba batwayigaruza, tukanayigarura. Inkoko ni nziza, ni inzungu. Inzungu. Yavuye mu bazungu, hari uburyo ihagaze. Nanareba kano karokoroko. Uburyo ihagaze hasi ko tongera Shaka, uribaza gafite ni inkoko niyo yaturutse mu bwego. Gafite ibitotsi. Ndabaze nawe zaje. Ariko yaje inaniwe. Zaje mfite inkoni. Ariko ifite ndayiragira. You will move out of this house. Zaje ndayiragira. Ariko nziza. Mbese irebe, irebe, mbese reba uburyo ihagaze. Nziza pe. Haye wewe. Nta muntu ukabangamira akabandi. Buriya abantu bazaba baraga baza baravuga ati uyu muntu wamenye kugura inkoko. Abo ndayijyanye ndo naba ndi muzima. Inkoko nziza. Ubwo nagira mu mbomyi zitunze inkoko ndinyibe nkaba ndi muzima. Nindagira ntasoni, urukuza ukifata ugatwara inkoko bari kukureba. Bakajyana ndatuka amagi nkayajya. Ntasoni. Nyagasani we, ubwo nagize ngo ndomurebaga. Kubera ko turi ibicucu, twari twakwihoreye, twakubwiye ngo wahita unayigarura. Mwana, ndetse ngo nyijyane koko yanyu, ngo nimuyifate mu ndeke nigendere. Yaguze se ubundi? Muyifate nigendere we. Umunaniro ni bwiza. Ahubwo chéri, ntuzi ko mapfuma yadutumye impyiko z'umuntu? Mwana we. Ije kubwira. Mufate tumujyane tuzimukure. Mwana we, mwana we, impyiko zanjye we, mwana we. Mwana we, mwana we, mwana we, reka kumbaga, reka kumbaga we, mwana arangije we, reka kumbaga, reka nkigendere ubundi ko impyiko wazirangije, reka nkigendere. Oh.